POV, Lera Odinga Yari, Mantaki, Kurikira Bio, Umeni Bayan Tikuri reminder is battle. Tear gas at mourners seated on the stand. This seemingly making the volatile situation worse, sending people fleeing in panic. The chaotic scenes underscoring the emotional weight of Odinga's death for millions of Kenyans who viewed him as a symbol of democracy and reform. Despite the tragedy, ejo ibintu muri Kenya byari bimeze nk'imeruka n'ubundi yatatse igihugu cya Kenya. Uruhinja rwo rukivuka ku kanya narwo barushize umugongo, wagendaga n'ubundi yari kimuga n'ubundi nawe yarigenjeje icyo gihe. Abaturage benshi buzuye imihanda bakoranaho, wari umutekano icyo gihe yasa byihorera, maze bundi rero bahurira abo bose bakuranyeho maze bahura ku kibuga cy'indege. Rero cyateye ibyo ngibyo byose n'ibindi nibyo tugiye kugarukaho, ariko mbere na mbere reka mbibutse gukora subscribe kuri YouTube yanjye nitwa Tumenyane 250 ndetse no kuri TikTok nitwa Tumenyane, maze mujye mugomeza mushyikirizwa inkuru nziza zigezweho nk'aka kanya kabisa, inkuru mutamenya handi hantu mukayisanga hano kwa Badese cyangwa se Tumenyane n'ubundi nkuko ndi kubibabwira. Rero ejo ku itariki 16 z'ukwezi kw'Ukwakira 2025 nibwo indege n'ubundi yari ivuye mu Buhinde kabisa, yarizanye umurambo wa nyakwigendera Raila Odinga wabaye former minister cyangwa se ministry w'intebe kuva 2008 kugeza 2013. Uyu rero uyu mugabo yavuzweho byinshi kabisa kandi yakoze byinshi byagiye bimuranga nk'aho umuntu uhirimbanira uburenganzira bw'abanya Kenya bose muri rusange. Uyu rero Raila Odinga n'ubundi yitabye Imana ku itariki 15 n'iz'ukwezi nyine kw'Ukwakira n'ubundi ni kuwa gatatu. Uyu rero nyakwigendera n'ubundi yazize cyitwa nk'umutima heartbreak cyangwa se gufatwa n'umutima ku kanya direct ukayitupfa. Nibyo rero n'ubundi ngiye kugarukaho direct maze ubundi rero nkavimuzi n'umuzingo cyateye urupfu rw'umugabo ndetse nkababwirana byinshi byagiye bimurangaho ubuzima bwiwe. Nitwa Tumenyane ku mbuga zose nkoresha yaba TikTok ndetse no kuri YouTube, aho hose wakwikoza maze gukora subscribe maze ahandi ugakora follow, maze ubundi tukaduhabwa ibiganiro nk'ibi ngibi bishyushye kandi bigezweho kuri News zino channel ndangiye zino platform kabisa, maze 5 kwa 5 tukabana ya. Uyu nyakwigendera Raila Odinga avutse mu mwaka w'1945 aza kwitaba Imana nyine ku itariki 15 z'Ukwakira 2025, apfuye afite imyaka 80 y'amavuko. Uyu nyakwigendera rero asize umuryango w'abana 4. Uyu nyakwigendera Raila Odinga n'ubundi yagerageje kuba perezida inshuro zose 5 ariko n'ubundi agatsindwa, n'ubundi akenshi yagiye agaragaza yuko yibwe amajwi. Abaturage benshi cyane rero n'ubundi akenshi iyo babaga n'ubundi yatsinzwe amatora n'ubundi kuko babaga bazi neza ko ariwe batoye, bajyaga mu mihanda bakigaragambya maze ibikorwa remezo byinshi bagasenya nk'aho byabaye mu mwaka wa 2007 ubwo n'ubundi yarahanganye n'uwitwaga Mwai Kibaki, ariko n'ubundi akaza kugaragaza ko yibwa amatora. Uyu Mwai Kibaki kari wenyine yabaye perezida.